Hello guys, nizere ko mukomeje kugubwa neza. Muri iyi minsi ubu kubona ibintu biri gutrendinga by'imibare imeze uku nguku kuri YouTube, ugasanga ahakagombye kuba hari views cyangwa se subscribe, ugasanga hari iri jambo ryitwa luck cyangwa se luck, bitewe n'uko wowe ushaka kubivuga. Ukavuga aka kantu bite ko byari bidasanzwe? Hari byibuze nimba ufite nk'igihumbi K, ukavuga ati ni iriya K ihari, aho ndi kubona ibintu byagiye bihinduka, bimeze bite? Muri iyi video rero tugiye kukwereka cyangwa se kukubwira uburyo iriya boro yaje hariya kuri YouTube. Kariya akantu kenshi karabacanze bati: "Se iyi mibare ni imibare imeze ite? Imibare igenda ite? Turi kubona ibintu byaducanze, ahari subscribe ko turi kubona byahindutse, cyari ama views bikaba byahindutse, bimeze gute?" Iyi update rero ni update ya YouTube yashyizeho, ariko iriya jambo nyine ryari risanzwe rihari n'ubundi tu. Iriya jambo ni ijambo ry'Igihinde risobanura 100,000 nyine nk'uko ubibona. Ko nujya kureba kuri channel y'umuntu runaka, wenda reka turebe nka channel imwe, fata channel iyo ari yo yose, mbese nawe nusearchinga, wenda reka wenda turebe nka Mama urwa Gasabo cyangwa se kwa M Irene, nujya kureba ugasearchinga, wenda ukareba popular video afite, urahita ubona iyi video iri hejuru ifite iriya lakh cyangwa se luck, bitewe n'uko ushaka kubisoma, kuko ni Igihinde, urahita ubona aribyo bihari. Nyine bivuze yuko iriya video ifite 100,000 nyine kuzamura. Ushobora gusanga ari nka four cyangwa se five, byaterwa nyine n'imibare ihari. Bisobanuye 100,000 nyine, ni nk'uko nyine dusanzwe tubara ama views, wageza ku 1000 ukabona ni iriya K ihari, gukomeza kugeza ku 99,000. Wagera ku 100,000, niyo nyine iriya sisiteme yo guhita uhindura, bagahita bandikaho kariya kaboro ka lakh ko mu rurimi nyine rw'Igihinde. Ni ururimi nyine rwo mu Gihinde basanzwe bakoresha, iriya digital number nyine yo mu Buhinde isobanura 100,000. Nta byacitse rero, byabaye ngo byagenze gute? So guys, nimba kariya kantu nawe kakuyoberaga uti: "Se iyi mibare bite byayo?" Uriya ni umubare usobanuye 100,000. So kora subscribe rero nimba ushaka kujya ubona buri update cyangwa se amakuru agezweho kuri iyi channel. Turi aba mbere mu kugezaho utuntu turi update. Then wibuke no gukanda kuri like ndetse no gusharinga akavideo ku bantu uzi bafite amakenga ya kariya kantu. Ciao ciao, reka tuze kubona muri video iza gukurikira.